Shadi Bwera jirahagarara. Naje kuvuga Siley. Naje kuvuga Siley. Naje kuvuga Siley. Twanze kurya ibirayi ngo turashaka kuba iburayi. Ubu duhembwa mu madolari. Ubu tumeze nk'abashoramari kuko natwe tujya Dubai. Ejo nabonye Vestina na Dorcas bapostinze ngo bafite indirimbo nshyashya yitwa Arakiza. Numva video nabanje numbaza numva audio numva ni Imana ariko narebye video ngira ngo ni aba veterineri ese indirimbo yitwa Arakiza ariko muri video baba baragiye basi yo bayita Yesu aragira bikagira inzira ubwo ngo bari abantu basobanura bari kuri televiziyo mujya muri amakuru uyu munsi nibwo nabitegereje mu kwita izina yego we Najya kubona mbona naje uyu munsi wari wize wari buze kwita izina ingagi noneho ibyo byari byoroshye bageze kuri minisitiri w'intebe ngire intebe ye ndabona nabonye bagiye kubungubu ikwa bamurike ndi waragiye kwita ku rukiko bamurike buriya bavuga bati twakire merci indirimbo ndayikunda bya hatari Roma de Pere, Roma de Pere uraha ntabwo waba urimo wisukishije gutyo wowe twaba twarashinze aba de Pere ibintu byose biba birimo Imana ku buryo na produit abakobwa bashyira mu mutwe yitwa Hoziyana indirimbo nyinjiyemo kubera ko indirimbo z'aba de Pere ziba zirimo n'amarenga ntabwo baba barukirita bamubuze agasobanurira abantu bafite ubumuga bwo kutumva ubwo baba bahagaze ngo ntabwo yandi manyamahembo cyangwa ngende manyamahembo ibyo byo barabikemuye kuko niba mubizi n'indirimbo zabo iyo bagiye kuri mahande ngo nitumara bahita basubira inyuma nitumara kwambuka yorodani tuzicara dusoro imbuto niyo mpamvu batajya batsindira n'amasoko ya leta urokirize korari ngo iririmbe indirimbo yo kurwanya ibiyobyabwenge n'inda zitateganyijwe bakora ari majesi rubyiruko twirinde urumogi mugabane n'ubusambanyi ariko bariya abantu basobanurira abantu bafite ubumuga bwo kutumva ariko ntigire indirimbo wayikubiyemo umwana aku udah bisa ini wobo kuderan juga tadi ya kubuang kembali awal lu bahasa awal mula bari kulit televisi kamu jamu dia apa kulu ini mungkin juga nabi tanya jadi jamu kulit izin ya wobo Najya kubona mbona naje uyu munsi wari buze kwita izina ingagi noneho ibyo byari byoroshye bageze kuri minisitiri w'intebe ngire intebe ye ndabona nabonye bagiye kubungubu ikwa bamurike ndi waragiye kwita ku rukiko bamurike buriya bavuga bati ni ukuvuga ngo bagera gutya mukomere amashyi bakora akazi ati bari abantu bumva Anita abaza bivuga ngiye mfite abakomediye benshi ariko nakoze show mba mfite intebe yonyine hahita huzura ngo muri tenti hita yuzura hahita ingana gutya we aya washizemo ni ukuvuga ngo ngiye mfite abantu bitwa aba Generation Z Gen Z comedy n'abapeti ntabwo uzagaruka ntuze bitanga byawe wishyura mu nda ya kure bituma nkwishyuriza ubundi performance yanjye
kuba muri Gens ufite abapeti basetsa babezanya ruguru kibungo w'ikibungo niyo udasetsa kurogesha ugaseka ku ngufu ubyango byemere ni ukuvuga ngo sinabwe ko numa ADEPR buriya muzi ko hari indirimbo z'Imana zihora n'iz'umuco nyarwanda njyewe ruguru njya mu DJ mu kano DJ mpite nkwemeza mumpa amashyi ameze gutya
Ladies and gentlemen, put us together for Muhide. Ndije pasi na Kenny Soro bari shuti bya atari. Ndije baba kanu munzi mwe
nigeze kubasura ariko umunsi umwe wasuraga DJ Pius yari uhari n'undi Kenisa yari uhari ariko ukuntu bakurangiraga ntabwo wamenyaga ko ari ahantu hamwe baba kuko DJ Pius ukuntu akurangira akoresha ibintu biri hejuru ibyapa biri hejuru kabisa n'amatara ako Kenisa akoresha ibyapa by'amasibo kabisa bya bindi biri hasi amashereye ariko uyu munsi ibintu byose bigomba guhinduka ejo bundi narebye filime ya Yesu nayo nsanga iri mu bintu bigomba guhinduka muri iki gihe iriya filime baramutse bayikinnye muri iki gihe urumva bakora casting mu bakinnyi ba filime bo mu Rwanda urumva Nzovu niwe wabazakayo noneho ngo waba Yesu ni kiboke ko niwe nyine wakurira mu ikanzu imwe urumva bakoresha terime zo muri iki gihe nuko Yesu n'abigishwa bageze i Musanze baramubaza bati Yesu turajya igisenyi n'amaguru karabasubiza ati kuri Twitter haranditse ngo uzagende kuri moto nuko bageze i Musanze batangiye koga Petero arebye ku ruhande abona Yuda yatinye gukuramo imyenda ngo ajye mu mazi karamubaza ati Yuda kutoga nuko amusubiza mu ijwi rirenga ati nzoga ejo nuko Petero abonye Yesu ari koga agenda hejuru y'amazi aramubaza ati Yesu kuri koga ugenda hejuru y'amazi nuko Yesu aramusubiza ati Petero Petero buri wese agira inyoko ye abanyarwanda babukereye hano turi i Musanze nyakubahwa perezida w'urubyiruko agiye kuhagera noneho babukereye n'amadarapo hejuru ngira ngo murabibona RBF ajya yigira gutya babukereye ikintu kikubwira ko perezida aje ntabwo wamwerekana nyakubahwa perezida wa Repubulika arahageze Ninde wabwiye ngo mugabanye ijwi ko nta muntu abafasha Bira bintu ninde wabwiye ngo wagabanye ijwi uzi uko uhita ubimenya Ikirere kijya kirira ubwo ajya kumunya kwa perezida muri kariya kiza Ejo bundi nibwo nari ndumva ndabivuga hano mu nkuru y'abasirikare Perezida yagiye ahantu hose abazwa ibibazo umuntu umwe utaramubajije yanashimye ni umugore w'umutubuzi wa Nyamagabe umugore yatangiye gutubura bibiri karindwi aratubura bibiri na cumi na gatanu ava ku kigo nderabuzima yakoraga hajya gutuburira mu rugo akomeza aratubura bibiri na cumi n'icyenda amuhemba nk'umuntu wa mbere watubuye imbuto y'ibigori ntabwo ari abatubuzi bo mu mihanda ni umuhinzi wabigize umwuga abo mu mihanda bo ntabwo nabavuga kubera ko ejo hari umutubuzi wampamagaye bihita amenya ko nta bwenge yarampamagaye amwira ngo ni MTN mugiye umuntu umukozi wa MTN ngo mwiriwe neza batubwire arambugisha ngo hari amayinite wayo arangije ahita ambwira ngo karasonye ni muhamagara MTN kuva ryari ishaka amayinite kubakiriya ba ngiye kwakira undi munyarwenya wa kabiri kuva za Nyarugunga nawe umuhinde ni umusanzwe ukwiye mu buhinde noneho tugiye muri Leta Zunze Ubumwe za Karabaye yari azanye yitwa Rusiya akanga mama ubanze mu yange n'iyo wa hostel eh ya kodera hako se bitwe byanyu no mundu mwabizi yo babasoraga iwanyu amafaranga yo kurya bayahaga ababyeyi mukazayishyuza abashyitsi bagarutse barayahagije ugomba guhinduka mureke kumara mureke maze muri show yanyu nimba ikibazo ni amafaranga muyame hano tureke gupfuza ikibazo ni amafaranga muyame gupfuza mbaye kode aya ahangaha ntabwo yazi wanyu yandi ntazi mu mutwe ndaza kuyibabwira ariko bigomba guhinduka mu kutuzanira ayo mafaranga bigomba guhinduka noneho twebwe abakomediye turi kuri stage amafaranga mugiye kuduha mukayagura mu mufuka wanyu mukayazamura hejuru bigomba guhinduka tukaza kuyifatira bigomba guhinduka kugira ngo aha uwambe Yesu aguha umugisha bigomba guhinduka gusanga aho mwari barimo gutanga amafaranga VIP muri aha bigomba gukora iki bigomba guhinduka imana iguha umugisha bigomba guhinduka pazo katuganisha ino reka nganisha ino bigomba guhinduka bigomba guhinduka imana iguha umugisha cyane yego wa musore w'umutuku bigomba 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 bigom
aha bigomba duga nino ma telefone Yesu bikira amacupa nyina wabyene bigomba guhinduka ahima ni umugisha ahuko Imana ikubire karindwi ikuremo gatanu akore kabiri bigomba guhinduka aya wavuze nabi ahantu umuntu ugwa amafaranga nabizwe yaparitse benshi dore nandi buretse shyira amacupa nyina wabyene bigomba guhinduka ku bantu bafite telefoni bigomba guhinduka mukanda akanyenyeri ijana na mirongo ine akanyenyeri rimwe akanyenyeri rimwe nomero yanjye ntitayiwe iminani ibiri icyenda umunani kane kane umunani kane turatsinze David bigomba guhinduka tukituma haleluya ewe tunawusangira iminani ibiri icyenda umunani kane kane umunani umunani ni guha umugisha awujya iminani ibiri akeneye mikorofone ariko se abandi muri iyo bihinduke iminani ibiri icyenda umunani kane kane umunani kane turatsinze David nyamuneka ibintu bihinduke bari hehe imana ikumbera umugisha iguha umugisha waparitse benzi wasanga ikintu gisa n'umubyi yego bigo bihinduka rata ibyo wabwiraga uyu mwuga wakabaye udutunga mukora gutya bigomba guhinduka yakadutunze bigomba guhinduka iminani ibiri bayihinduka iminani ibiri icyenda umunani kane kane umunani kane umunyarwanda yarabirebye yakunze nibyo umunyarwanda yarabirebye aza kubarana ariko wanko ntutahe mbere y'igihe bigomba guhinduka rero nibyo twavuga imana ibaduhera umugisha uyu n'umwuga kandi umunyarwanda aravuze ati birenze ibyo aba ari amahano uwanga kuri stage sinzi cyane abandi babiba nanjye ndabibana nabo ubwo bazaba basarura mbese ko mutari kubiba biba biba imana izakongera barakoze cyane ayo ngayo rero Joshua niba tuyasenye saburo ukora kuri televiziyo mpindurira bana bakomeye n'abake ahantu mwicaye koga mwicaye kuri ufite igiceri cya senkani none se wajya kubakora muri banki ariko ubu se nkoreye senkani we ni ukuvuga ngo iyi tabure y'abakomedi ivuye cyata muri show ya komedi cyatanu nayo abasubiriza he tubivugire hano nta mwanya mfite mutaza kumpagarikana amafaranga mwampaye Joshua wenda gutegera n'utaha ahubwo se nyamara bariya abahungu ndabagabo covid yo ntakiri njyewe bariya abahungu ndabagabo ugarura icumi njyewe ku muryango noneho abashaka nyamara amafaranga ari hano ahubwo Japhet ari hehe na 5k washobora kuza yahananze yihari ni ukuvuga ngo muyegeranye bro
ubu waje ufite senyiza no kuboga ubu je ndi monaga yanunguka wera kanyaguye uze gute gutashe Zero kan gumunani umwe. Nomtara tuna kabe. Mirongenani. Oya nakapi. Itaye hakuru dinani nse. Ratuka bi mirongenani. Gata tugata numunani. Ndaro utse mari se. Merisiyo ntage. Baje abitera agari nje. Nari mpumbye amafaranga y'umukobwa niyo nakunguka mu wenyine. Okay, murakoze. Ni ukuvuga ngo nita uze kumbarira iyo mwari kunyishyura nanjye ndabagurizaho make. Hanyuma twese twashoje nk'aba Gen Z ariko mwongere mwashyira umaga. Ngiye kubostinga nita nimugira ikibazo. Ngiye kukwakira wanyakiriye kimwe kimwe. Ehe. Romaga ni nyanye gutanga ubuhamya ngo nigeze kwandika igisiga ariko nyandikira Shadi Buni yanishye. Bari bafite inama y'abasore kwinye. Noneho bafite ubu nyine n'abayobozi nabo ni ubumwe buzaba ruhari. Ahubwo bari bari kuvuga ikintu ubusore kwinye bwabagejeje. Nca ndacyandika baranyambura mwana. Kitwaga naje kuvuga Sireye. Shadi Buni yaragiye arahagarara. Naje kuvuga Sireye. Naje kuvuga Sireye. Twanze kurya ibirayi ngo turashaka kuba iburayi. Ubu duhembwa mu madorari. Ubu tumeze nk'abashoramari kuko natwe tujya Dubai. Ladies and gentlemen, thank you so much. My name is Merci. Before I leave the stage. Reka nakire. Nde kwakira. Ni umushyushya rugamba. Ni umunyamakuru. No mama. Ladies and gentlemen, put your hands together for Anita Pendo. Yes, I'm Jane. Then you can just walk with your mother. Oh, my God, you know, she's so cute. And nyine na abu ibi nakora nuko nasa ntabwo bigaragara ariko yari ntabwo ariko yari yagombaga guhagara byamunaniye kubita n'umwuga we mpamagara nka mukansanga tugiye kwakira umunyarwandakazi muramuzi azasifura igikombe cy'isi Qatar mukomere agashime cyane agiye kudufasha kwita amazina ingagi zicaye hano Ladies and gentlemen, mumaze twakire mukansanga Murakoze cyane nitwa Merci. Murakoze Merci. Murakoze cyane. Amazi n'ayandi. Nabahaye amafaranga nagera kamwe y'amazi basiza. Nekuyemo. Naretse. Barangushije. Ako dusi nakwizi wasanga atari amazi. Yaraba tipe senye mbizere. Okay. Sawa. Noneho. Blake ikurikiye. Njye ntabwo nkunda ibintu by'amafaranga. Yego. Ariko ikintu ngiye kuvuga kinasaba amafaranga. Nyakoreshe nk'urugero. Ni ukuri ni urugero. Just note ebyiri z'ibihumbi bitanu. Munize ndabasubiza. Ndabasubiza nk'uko abantu bayamereze yesu. Merci. Urabona ndi umukinga wo kuza hano bariya bapeti mukabaha amafaranga genuya hanyuma abakobwa abamama muri hano ndimo ndabemetsa nambaye uku nguku niko tugomba kwambara tuje mu bitaramo niyo mpamvu nambaye uku nguku n'abahaguru rugero
Okay. Ara muri kote. Okay, ndaza kurishira ho nyuma. Ariko muri tayaris? Ewa ama eh. Ngamo ndebete. Okay. Banza zuza abantu bya gihanze. Aya nani jambo? Ibyo naje nabikora. I don't wanna be alone. Ni si yanjenyine. Ngwino mukukumisa. Ngira mwipfumbatire. Merci. Nubwo uri umwe ndabizi kuri bubikore. Ari heza. Mu mindi mikoro. Muvaga muri bucike. Niba ari urukundo nanjye nzigagukunda. Niba ari ukubiryo sinzabivamo. Noneho mwimajina ko muri kuri radio Rwanda mwaje gukora interview. Ara! Muturire imbere ya yindi yitwa Merci. Bavuga ko Maria y'umugabo atemba ajahunda. Niza nawe najyaga musoma mu byanditswe nyamata bigaze impamvu abiyo difenda bikomeye wanemeye amateka nyayo Rukundo rwanjye ye umereze umutima we mwihoreze matane si Jesus que je vete la cierta momento ya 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 ti yo bona kwari ndi kukupenda all the days of my calendar baby you're amazing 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 yeah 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 oh, baby you're amazing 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 yeah nzagukunda mwikunda mama umaze nurinde kwikunda yes.